Wabaye umutangabuhamya mu rubanza rwa Jihadi. Ariko se ubu icyo batavuze ni iki? Godfa, njya gusubiramo, barambekeye mwana, sinakurabuye, sinababwiye ko biriya biboro biba ari ibihuha se, kubera kugira abajene nyine bibonera ibiti. Biriya biba ari ibihuha, kandi se wagambanira umuntu mani kugira bitagenda bitura? Ariko ubutabera bugakora akazi kabwo, ibyo kugambana umuntu agambanira. Ese nkubaze ikintu kimwe: kubera ko utinya kamera, ufite uburanga buke? Niba ko buhagije. Niba Piyonika ashobora kuza kuri kamera, niba Piyonika aza gushyiraho kamera hano, kamera kuri kamera, ugira ikihe kibazo kuri umusore mwiza kuri gutinya kamera? Utigira iki kamera? Ntabwo ntinya kamera, ntabwo ari gutinya kamera gusa, ahubwo None? umuntu aba avuga ngo reka ture tureke. Sha, umva, ufite uburanga buke, ntushaka kugitinya kabisa. Si wumva se, wabyumvise? Basi iyi sura yanjye ntabwo icuruza, Godfather, habe Uri na mwiza wakiwe. None se ari wowe na Piyonika, Piyonika se ko haza kamarade, kamarade ufite ibintu ko yaza kuri kamera? Ende cyewe hari sambo. Godfather, Piyonika, reka nkwereke ejo njye na Piyonika, reka tuzajye kuri kamera baduhitiremo Piyonika Ngwino umeze hano, nk'umuntu. ngwino hano. Oya, ngwino hano nsuhuze uri kuri kamera, ugomba kwiyakira mani, nta kibazo. Oya, Uri umusore mwiza. Narindi urumva ndi Godfather, ndi kuri volant. Aha uri kuri volant, utwaye ndapfuye. Ngwino hano gato ngo musuhuze. Ese uyu mujene wacu? Godfather. Ibi ni ibimenyetso by'uko ari umutinganyi. Ngaho inde? Urumva ko yifitemo ikigoregore. None se hari umuntu w'umugabo ushobora gutinya kamera agahunga gutyo? Akira impuguke sama yigusobanurira. Okay. Sama kwa Scovi. Aha. Sama akira asobanurira Godfather. Samu, uyu si umwe yabaye ko wabyibushye, siko yari yarakuzonze, si wowe watandukanye nawe? Yaranyishe, yaranyishe. Sha, uraho wari upfuye. Urabona? Uretse ko nabona ngo ufite ubwenge, nkabona usa nk'umuntu wakandagiye mu ishuri, waravugaga ibintu bitondetse bimeze neza cyane. Wisanze gute uri gukorana n'umuntu muri aya masaha yo kwirukankanwa na minisitiri w'ububanyi n'amahanga? Urumva, twaravutse, abantu baraturera, turakura, ntabwo nisanze, twaravutse. None Uvuga wowe. Ubu ngubu wamaze kumera neza, ariko ubu umeze neza. Godfather, keretse mutemeye inkunga, ameze neza se gute? Hey, inkunga ukeneye ni iyihe sa? Ibikoresho. Ibikoresho. Siko buriya ndi umwiyahuzi, Godfather. Ibikoresho ukeneye ni ibihe? Kamera, mashine, ibyo bibiri. Kamera igura amafaranga angahe? Ngo kamera igura angahe? Ni 1 500, bakurikije uko bayibona ziba zarakoze. 1 500. Mashine? Mashine nabonye iyigerageza ni imwe. Miliyoni? Ni Ya yindi ushyira ukuvuga ngo uhaguruke ukore ubusesenguzi twakoraga kwa Scovi bikomeze, ukeneye miliyoni 2.5. Sha, izo kabisa nahita mvuga ni ewana, murakoze, Imana ishimwe. Ndagushakira umuterankunga, uze kunyandikira baguhe nimero yanjye. Urakoze cyane kugirira umugisha kuri wowe, urakoze cyane. Kawaida, ibyo ni ibisanzwe. Hanyuma rero Samu, ndashaka kugira ngo umbwire iby'uru rubanza witabiriye rwa Semuhungu. Nkawe nk'umuntu wakurikiye ibintu kuva kera, urabona biri buze kugenda bite mu mboni z'umunyamakuru? Icyo twiteze kandi icyo kiri bube nk'itegeko nyine, niko dusanzwe tubibona kenshi, rurajya mu muhezo kubera yuko ibivugirwamo numva bavuga ko hari abatari Biteye ubwoba. Rurajya mu muhezo kubera ibintu bivugirwamo byo gusambanya abana b'abahungu, noneho byongeye ku muhungu. Ni ukuvuga ngo ni ishyano. Ntibashobora kumva ntibashobora kwemera ko twumva ubuhamya, yaba ari uri mu nyandiko cyangwa wenda ntibashobora kuzana n'abatangabuhamya. Icyo cyo ntibagikora, bahita babanza gusaba umuhezo, kuko nabonye n'ubushize abanyamategeko ba Semuhungu wabonaga ko babyibagiwe, umucamanza akabibutsa buri kanya: nta kibazo mufite? Akongera: nta kibazo nawe ufite, Semuhungu? Yamara tukayoberwa se umucamanza akabahatira kuvuga ikibazo, ikibazo bafite ni ikihe? Noneho umunyamategeko umwe niba yaragezeho akabyibuka ati ariko ataha, ibaze nawe umucamanza agiye kuvuga ati aha, agahita amutega amatwi. Ngo dushingiye ku ngingo y'130 y'imiburanishirize y'amapo, duhita tuvuga duti bya bintu birarangiye, kubera ko dusanzwe tuyumva ahandi iyo basaba umuhezo niyo bahita basoma apo. Turavuga tuti bya bintu ubwo birangije. Umucamanza ati ataraniherera, byo byo kuvuga ngo biherere, wenda ngo inteko ngo imaze kumva ubusabe bwa kanaka n'ubw'ubushinjacyaha ifashe umwanzuro. Oya, yamaze kumva ubushinjacyaha buvuze yuko nta kibazo babifiteho, bari bugendere ku cyemezo cy'urukiko, ahita avuga ngo urukiko rutegetse ko usibye uregwa n'abamwunganira, abandi mwese ngo mwihuse. Kandi dusohoka gutyo twese tugenda tuvuga ati musekeweya. Ah. Birangira uko. Nyine ubona ko ari ibintu byari bisetinze, gusa habayeho kurengura injiji yari nzi yamara amagambo abaza ngo nta kibazo mufite ariko. Yeah. Na hano rero nibyo twiteze nk'ubu ngubu. Nabwo numvise mu kanya ngo perezida w'urukiko ngo aradushaka, ariko wari muri parikingi ahantu aparika nta modoka ihari, iba yaje kuri moto simbizi. Halo? Vuga barakumva sana. Halo? Vuga barakumva. Turakumva. Se muri benshi? Se muri benshi? Turi kuvugana n'umuntu umwe. Ukurikira n'abantu 600. Kabaye cyiza nuko nta mabanga namenye. Ari wavuze ngo yari Abanyamugore bose bakinisha. Umva, ibya TikTok simba mbizi, ni TikTok. Ni TikTok. Ahubwo hanagura kamera yawe. Kamera se ifite ikibazo? Kimeze neza, arayihanagurisha. Ruguru yanjye ni urwo rukiko, ubu nteganye n'umuryango w'ibiro bya perezida, niho twari twibereye twese twigira hanze, twumvise ko ari kuduhamagaza. Sinzi wenda inama ashaka kutugira cyangwa iki, cyane ko wenda muri ino minsi hari uburyo bagenzi bacu bamwe bitwaye nabi, baha ijambo wa wundi bita ngo ni Ndera. Inde? Wa muhungu, hari umuhungu uherutse kuza hano ku rukiko tukaba Jean Paul abita ibigarasha ba Magashi. Bita Magashi. Yabivugiye hano, abantu bo ku rukiko bumva barahahamutse, bumvishe ibyo bigambo byinshi cyane by'ibitutsi by'ibiterahamwe by'ibiki, abantu bavuga ati ariko aba bantu barasaze, ibi bintu bimeze bite? Biba ngombwa yuko bavuga ko Kubera kuriya uriya wese nta tegeko rimuhana. Ibyo byaratuyobeye na RMC byarayiyobeye, ubwo tuzaba tureba. Ubwo biba ngombwa ko bavuga ko nta Wese ntabwo yica amategeko. Ha. Akurikiranwa uwo bashaka, ubwo wenda byabaye ngombwa nyine baratubwira ati nta muntu uzongera gukorera hano ibiganiro muri room no kupito mu mbuga y'urukiko. N'ubu nicyo nabonye batubujije, gusa wanditse usaba bakakwemerera, n'ubundi bakwemerera kenshi gufata iminota umwe cyangwa ibiri ya mbere no gusoza. Ni gakeya, ni gake bongeye kwemerera inteko ku kurita kwemera abanyamakuru ko bafata imikurikiranire y'urubanza rwose. Byaherukaga ku bwa ba Mporiki, ku bwa ba Prince Kid. Ndumva nyuma yaho nta wundi munyamakuru baremerera gufata urubanza inteko yose cyangwa ababurana bose ngo bagire. Nta wundi urongera kwemererwa, ni uku baduha iminota mikeya. N'ejo bundi kurwanya Ingabire baduhaye ngo mufate umunota umwe, ibiri, turafata, na nyuma dusoje dufata utundi dukeya turigendera. Ubwo urumva nyine iyo abantu bafite ibikoresho, nk'ubu ngubu hari abantu bashobora kwiyibira utuvidewo nyine babonye nk'imodoka ije basohotsemo, nabwo bari hanze y'urukiko, wenda n'abo ngabo. Iyo udafite igikoresho rero nkanjye saa muri aha bakwicara nyine ngo mwampaye kopi, bakantera na copyright. Abahungu bari aha bamwe ni babi, abandi ni beza. Mwagiye mwese? Ndahari, nagarutse, ni network. Umva umusa uze kunyandikira ibindi, reka turebe ibiza kuva mu ntuza mu. Umwanzuro w'urubanza bazamusomera ryari? Ubu n'umunsi nibwo bari bubivuge igihe bazasomera, ariko akenshi bashyiramo icyumweru None se kimwe cyangwa bibiri. Ubundi bategetse n'ubundi kutarenza iminsi 15. Ureke mbaze, ubu ngubu muba mwahuriye mwaje gukora iki? N'ubundi ko batenda kumusomera, ko muba mutazi urubanza uko rubuze kugenda, muba mwaje Wumva uko kuhakora? Wumva uko ajura, wenda baduha amahirwe kubera ko buri rukiko bagezemo babanza gusaba niba umuhezo bari buwuhawe. Bashobora kutawusaba tugakomereza. Batawusabye baburana muri kumva? Batawusabye twahita turwumviramo natwe. Mukamubonye ikiraka? Kiraka amakuru. Yeah. Muzigera mwumva urubanza rwanjye, ndabarahiye, muzumva urubanza rwanjye nuko napfuye. Oya, ntabwo imanza mu banyamakuru twari tuzi, ntabwo twazishaka. Okay, wakurikiye ikibazo cya ya mpano? Wakurikiye case ya mpano? Yego, nagiye nyikurikiraho bimwe ibishoboka. Umugani mu Kinyarwanda, nk'umuntu wayikurikiye, nk'umuntu nemera w'umunyamakuru, mucira umugani mu Kinyarwanda. Aha sa na waca myinshi, warucira mukaso rwatwara nyoko, warugira gute, inkubisi y'amantuzi irayitarukiriza, ibintu nk'ibyo. Nta muntu ukira ya mpano akari utega. Ndagushimiye, urakoze cyane. Akira musore. Uze kunyandikira. Murasoje? Turashoje, Piyoni. Karame. Urubanza iyo tutajya mu muhezo, urumva ko turi buze kuba dufite inkuru. Nirujya mu muhezo, ubwo turategereza igihe bazasomera. Oya, turategereza, hari n'uko tubigenza, turategereza twumve. Abasaba, thank you so much. Sawa. Bamwita impuguke Piyoniko. Reka nababwire ibintu ntabwo muzabi aha niho honyine mushobora, Banyarwanda, aha niho honyine mushobora gusanga amakuru, kugira ngo amakuru twagiye, dore ukuntu mu rukiko umunyamategeko ari kureba Semuhungu aturage amageragere akakubitwa n'inkuba. Muri aho ariko Grace Mbabazi, ndagusuhuje. Kugira ngo amakuru, nta handi hantu ushobora kuvana amakuru uretse kwa Godfrey. Reka mbabwire ikintu kimwe, nani kabano ninjye muntu ushoboye kandi ushobotse. Ibi ngibi nta kintu muzabikoraho uretse kunyemera. Yego, niko bimeze, n'ibi niyo bahitamo, nta yandi mahitamo ahari. Urumva mukobwa muto, ubu ngubu niko gahunda imeze, gahunda nuko imeze, nta yandi mahitamo mufite. Mucomeke pano dusabirize. Jessica Karimu, va muri uwo mwanya, ntabwo.